itariki gote muraho nabandi bose muraho none ku itariki 19 nibwo ndi nifasha aka video isaha isa 9 nimero 55 z'igitondo narimo ntekereza cyane ntekereza kurungano iyo mvuze urungano ndavuga abo ndusha imyaka 5 ndetse n'abandi ndusha imyaka 5 cyane cyane ariko byumwe ariko abo ndusha imyaka 10 ari ikibazo dukunze guhura nacyo icyo kibazo nta kindi ni ikibazo cyo cy'ubwoba bwo gukena byo gukomeza gukena ariko mu benshi twaganiriye harimo ikibazo kimwe barashaka cyangwa se turashaka kubigeraho ariko tudahuye n'ububabare n'izo mvune wakibaza ngo saa 9 cyangwa se saa 10 ndi gukora iki muvandimwe wanjye uri kureba iyi video ndi gushakisha ndacyari ku kazi ndashima Uhoraho ndashima Rugira ko mfite aho nshakira ariko nawe utahafite waharema wirambirwa mfite inshuti yanjye ni umuvandimwe twitana abavandimwe ariko n'urungano cyane ariko mba numva kurungano rwanjye mfitiye ubwoba bw'uko rwabaho rusabiriza mu myaka iri buze izaza imbere icyo nifuza urungano rwanjye ni uko rwabaho rudasaba by'umwihariko rudasaba urungano rugenzi rwayo gusaba ntabwo ari bibi ariko no gusabiriza ni bibi cyane muri iyi myaka rero ufite cyangwa dufite ni byiza ko twakirinda icyo kintu kizabaho mu myaka 5 iri imbere by'umwihariko mu myaka 20 iri imbere gusabiriza urubyaro rwacu gusabiriza two bwacu noneho dusabiriza urungano rwacu kandi mu by'ukuri barakoresheje amahirwe na tekinike zimwe nawe wari gukoresha kuri uyu munsi muvandimwe murumuna wanjye mukuru wanjye mushiki wanjye ndakwinyingira gushaka akantu ko kwihatira kuba wakora ndabizi biragoye ariko nutabishobora wowe ku giti cyawe menya ko umuntu wenyine ufite imbaraga zo kukwigisha ni umuntu ufite icyo akurusha nutagira umuhate wo kugira wo kwegera ufite icyo akurusha ngo agire icyo akwigisha umubaze akwigisha uko abigenza ndakumenyesha n'ukuri ko ukwiye guterwa ubwoba n'ibizaba biri imbere mu myaka 15 na amahirwe abaho umugisha kandi byose nta na kimwe kiriho iyo utagikoreye bivuze ngo nta nzira z'ubusa mu zihari izihari zose ziravunanye ziraruhanyije ndumva mfite umubabaro waho hazaza ariko ndifuza ndimo ndahatana ngo nkore cyane nkoresha amasaha yose ashoboka n'imbaraga z'ubuto zose nzikoresha kuko hari imyaka izagira nkaba ntabasha gukora amasaha 18 ku munsi ariko uyu munsi ngifite izi mbaraga nawe ugifite izi mbaraga ni ukuri nawe wabishobora nitwa Bigaruka Colonel yo mazina uyu munsi nahisemo kubwira wowe unyumva ariko ndi ngira inshuti Rastafari duhaguruke cyane kandi niba ntacyo tuzi twakora bitewe n'uko nta bushobozi dufite nta mafaranga dufite yo gutangira nta uri kuduha akazi turebe abafite icyo bari gukora tubagishe inama wigisha inama umuntu nkawe w'umushomeri udafite ikintu ari gukora nta nama yakugira yagufasha ariko umuntu ufite icyo akurushije ubona ko wifuza ikintu afite mubona ubuzima bayemo ari inzozi zawe gerageza umwegere umugisha inama ubaze icyo aho wahera nakubera umuntu mwiza azagufasha muri ubwo buryo kandi natanagufasha uzashaka undi hari abantu benshi uzi kandi uziranye inshuti zawe bagufasha kumenya icyo gukora ndakwifuriza kugira abo bantu kandi abo bantu bagakubera umugisha bakakugira inama ugira ibihe byiza.